Buryo yarya muko umva utakomeza kumbwira ubwo busa nkiruka ikimisha kaka kwigira gabanya umva mbabariro karize umushyira hasi gabanya umunwa sibyo ndemwinjire harafunguye Je suis un peu plus de temps.
Mana yanjye ndorera nk'ubu ngo ndi kwirukanka inyuma y'indaya zitajyanye zajyanye n'abagabo b'abandi ku ngo bagiye kutwishyura mbega abagore use nk'uriya mugore yaba afite icyuma atari uriya mwuko gusa nabakwishe kubera ku buraya bwanyu mweze musohoka n'abagabo bashobotse urimo kuntera agahinda ariko mva ko bavuga baravuga ariko uri kuriya mugore we si n'isasu ahubwo ararenze indaya burya namwe mugira ubwoba akizi kuri guteta icyitwa amafaranga we nagukize mu iminsi wagira ngo cyarimutse ngo yabuze ubu si ubuze ko yabuze ari kubatangura ngo waka inkoko amafiridi sinakubwira yego ko mukobwa yewe indugira wagira ngo wari ufite n'amafaranga basi ya miliyoni imwe kuri konti ku buryo uri guhita wishyura none ndebera uraje ijoro wirwa unyirukansa amahanda natawe nta n'igice cy'atanu ufite mu mufuka akakobwa nkamwe muraciriritse usa n'ubwo uri manaje ufite umunwa nawe ugira njyewe nasohokana n'ingegero z'abagabo mweziriya alo wi umva shakuro umva mbabarira umva bya cya kigabo wampaye ibintu kinkoreye umva si ibyina i kigali banza ari iby'indu umva yanze kwishyura ya amafaranga umva na n'ubu ngubu ubu ngubu ari kwirirwa banzungurukana aba manaja banza bajya no kumfunga umva mbabarira unkoreye ibishoboka byose basi nishyure angahe umva nariye inkoko yego ku ngifiriti bihagaze nko mu 20 gusa nari mfite inda yego sha mbabarira no kuri kumana nkure muri aka gatebo ndakwinginze ibindi byose ubindekere teta dusenga imana sawa umva bagiye kuyayishyura maze ureke kongera kunsakuriza umuntu waba manaje musakuriza ahubwo nze mumenya abantu musohokana nawe shishwaho tugende wishere waramutse neza ego umva se ejo ko mu rugo nta muntu uzabuharisha wazaje kunsura ko ngukumbuye ego esha urakoze ego nyine ubwo turi kumwe ejo yesa neza ejo shera azaza kunsura ndakuraho amafaranga ra ese buri wahamagara jen ariko ya ejo naramutereranye ntiyayama ariko ubundi buriya ok kamwereke
gashe gikumemukiye ari wowe nizeraga iyo menya kwa rukubiza amera nari kuba narigeneye gashe gikumemukiye ari wowe amafaranga uyamariye ubagore gashugi hindukira mubyeyi gashugi hindukira papa kuko turagukeneye gashugi kumemukiye ari wowe nizeraga iyo menya kwa rukubiza amera nari kuba narigeneye gashugi Kaboro ni bwoko ki? Na gafrati nyine nayo nifitemo hano tu ndaguca make ya se. Simona ko kakiri gashyashya? Unari gashya. None se aka gafrati gafite ubuziranengera? Akazambyara ibibazo kandi urabizi ko muri iminsi iribo se wabikirana abantu mva ndakanje nifite utubazo ngiye gukemura niyo mpamvu ngateje ntabwo nakibye oya 40 sigare ngasuzuma ndaba ngo ayi 30 ngo sigaremo 10 umva kandi urumva uracyakomeza kunzonga ntabwo ari kukuzonga kuko nawe tukaguze nta nakakije ngo ndabe ndabereza igendere uzuye uguzaza mu 10 bisigaye sawa umunsi mwiza yashuje aya marira biraha nagahinda wa kona cyo wamburanye ujya mu bandi wamburanye iki gituma umemukira yeah gashugiye